shuti mukunzi w'agakiza akadomo orge n'ikiganiro ubutumwa bukiza amahoro y'imana abane nawe uri kumwe na pasitiri desire mu kiganiro ubutumwa bukiza nagira ngo dusome ijambo ry'imana riboneka mu gitabo cya kabiri cya ibice bibiri umurongo w'icyenda aravuga ngo bageze hakurya Eliya abwira yelisati saba icyo ushaka cyose ndakigukorera ntaratandukanwa nawe elisa aramusubiza ati ndakwinginze ndaga imigabane ibiri y'umwuka wawe elia aramusubiza ati uransabikiruhije cyane icyakora akora n'umbona nkigukugwaho birakubera bityo ariko nutambona siko biri bube amen nagira ngo muri iyi nkuru tuzagarukaho igihe kinini muri iki gice cya mbere cyayo tuganire ku mbaraga zikubye kabiri muri iki kiganiro tuzagenda tureba impamvu dukwiriye imbaraga zikubye kabiri muri iki gihe itorero muri iki gihe abizera bakwiriye imbaraga zikubye kabiri reka ntangire kuvuga ku muhamagaro wa elisa igihe eliya amunyuraho yamujugunyeho umwitero umwuka w'imana amuzaho ahita abag ibimasa yahingishaga akurikira eliya batangira kubana hanyuma muhereye ku bice bibiri havuga urugendo bakoze bagiye gutandukana nyuma yo kumutoza nyuma yo kumwigisha hano hari ikintu tw'imwe twatekereza hajya wowe utozwa n'andi pasiteri wawe ni nde ni nde muntu ugufasha mu nzira y'agakiza ni nde muntu ugufasha mu nzira yo gukora ubushake bw'imana iyo wakoze cyane n'inde waturira ni nde muntu ntibihe birenge wigiraho ni nde muntu ugufasha mu nzira y'agakiza niba wirera niba udafite umuntu ugufasha ntekereza ko uzagera hafi yashoboka imana ntabwo ariko yabiremye imana irabizi ko umuntu arimanye intege nke ku buryo nyuma ya monse habaga hari yosuwa inyuma yeri yahariye risa inyuma ya yesu hari intumwa inyuma ya paul hari timoteyo kubera iki babiri baruta umwe umweyaga undi nawe aramubyutsa kandi buri wese akwiye kubera mugenzi we inyunganizi hanyuma tubonye abantu babiri bakoranye ni eliya na elisa nyuma yo guhamagagwa agahamagagwa mu buryo bwiza ari n'abantu twibwira ko bakijijwe ariko mu byukuri utakwizera agakiza kabo atatanga ubuhamya uko yakire yesu umwami n'umukiza harimo abantu b'ingeri nyinshi reka mvugemo bamwe uh, batazi igihe bakirijwe baje mu rusengero basanga ni byiza bakomerezaho hari n'abandi bantu bavukiye mu nzu y'imana batazi neza igihe bakirijwe. gusa cyo nakugiraho inama kugira ngo ukomere mu nzira y'agakiza uko ufite ibirenge wigiraho n'uko ufite umushumba habe na pasiteri nawe akeneye pasiteri we kugira ngo kuko nawe ni umuntu akeneye umuntu umufasha mu nzira y'agakiza muri iki kiganiro ubutumwa bukiza turi kuganira ku mbaraga zikubye kabiri reka mbabwire igihe bari bagiye gutandukana intambwe bateye cyangwa se ahantu banyuze kugira ngo bagere hakurya ya Yorodani ariho tuziga ahantu hambere banyuze bibiri yatubwiye ngo ni girugari girugari bisobanuye gukebwa niho abisirayeri binjiriye bava muri reputa binjira mu gihugu cy'isezerano girugari bisobanuye gukebwa ni hano imana yatangaje gukebwa bwa kabiri bivuze ko abantu bose bavukiye mu butayu batari barakebwe bagomba gukebwa ntushobora kwinjira mu gihugu cy'isezerano utarakebwe niba utarakiriye ese umwami n'umukiza ku kebwa bisobanuye gukizwa niba utarakiriye ese umwami n'umukiza ngo uhinduke mu buzima bwawe ntushobora kwinjira mu gihugu cy'isezerano ni ahantu umuntu akebwa akaba yinjiye mu ishanga ryera aho abantu aho umuntu aba ahinduye igisekuru akaba umwana w'imana muri uru rugendo banyura girugari eriya yasabye risa kuhasigara amwe gatoya ntabwo nahasigara nkurayihe witeka turakomezanya hari abantu bakijijwe ariko bagumigirugari <laughs> batateye intambwe zikurikiraho akaba yarakiri yesu umwami n'umukiza akumva birahagije akazamara imyaka nka makumyabiri mu rusengero ariko utamushakiraho imbuto tamushakiraho yarakijjwe yego ariko inzira yo kwezwa no guhinduka birasa nk'aho bitamureba biba iratubwiye ngo bakomereje beteri beteri nabwo iriya yaramubwira ati sigara hano yaramubwira ati nkurahiye witeka sinjya Nagira ndabona ko beteri ni mu nzu y'imana ni hamwe y'uko bayaryamye akarota urwego rufatanye isi n’ijuru, imanika muha amasezerano hari abantu rero baje mu nzu y'imana binjirira beteri basanga turaramya basanga turashima ko twabyaye basanga turashima ko twubatse turashima bahita basaba imigisha batara bataramenya imana itanga imigisha barashaka amahoro batarashaka imana itanga amahoro barashaka amafaranga batarashaka imana itanga amafaranga beteri ni heza ni ahantu bahimbaza ni ahantu hari ubuzima ariko n'iwinjirira beteri gusa utaranyuziga irugari ngo kebwe bizakunanira kwinjira mu gihugu cy'isezerano beteri ni heza ariko ngo nkwibutse ko hirya yo kuza mu nzu y'imana ukwiye kwibuka ko nawe uri urusengero buri wese kuvuga ngo twigisha abantu kuza mu rusengero ntitwababwira ko naba ari urusengero inyuma y'urusengero ntabwo bagarukiye ibeteri gusa barakomeje aramubwira ngo uwiteka ntumye yeriko yeriko ni ahantu imana inyuza aba kirisito yeriko ubusanzwe nta kintu na kimwe cyiza kihaba ni yeriko y'amazi ake leta ni yeriko yatangiriye abisirayeri ni yeriko yabaza akayo bagufi ni yeriko yereko yabatoromaye ubimpumyi yeriko nta kintu na kimwe cyiza kihaba niba umuntu umuntu yavagiye rusalemu amanuka yeriko uko yakubiswe akambuga ibintu bye byose imana hari ubwo itunyuze yereko kugira ngo iducyase kugira ngo idutunganye kugeragezwa ibigeragezo biva ahantu hatatu kuri satani ku manan no ku miterere yacu ariko yereko iyo imanika unyujije yereko ntabwo iba ikwanga ibigira ngo igutunganye upfe kuri kamere uhinduke ukore ubushake bw'imana iyo imana ishaka kuzinjira mu gihugu cy'isezerano kugira ngo iguhe imbaraga zikubye kabiri haribwi kunyuza niyereko yereko ntihanejeje ariko imana yatunyuza atarukwitwanga ishaka kugira ngo twibakemo imbaraga hari abantu basigayeho bahora bavuga umubabaro iyo asenga wumva we yagowe ibibazo byose ari we bireba ntazi gutandukanya kwigishwa n'imana kugira ibyiringiro by'igihe kizaza wariya yaravuze ngo imibabaro y'igihe cya none ntabwo ikwiye kugira n’ubwiza nubwo iza tuzahishurirwa uri kunyuramo ahantu bitaryoshe ahantu bitanejeje we kumva ko ari iryoherezo ry'ubuzima ni mu rugendo twinjira muri kanani hano nanone ngo mbibutse ko imana igira kanani ebyiri iyi mana igira kanani umuntu ari mu isi ikazaguha na kanani y'ubwami bw'imana bakomereje kuri Yorodani yaramubwiye ngo uhite k'intumyi no kuri Yorodani Yorodani ni ahantu imana itandukanye ibintu Yorodani niyo atandukanye Isirayeli n'andi mahanga yorodani niyo ntamanayakiriye mu ibibembe yorodani ni ahantu yohana yabatirijwe yorodani ni ahantu Abisirayeli binjiyemo bashizemo ibirenge yorodani icikamo kabiri abantu barambuka yorodani ni ahantu imana igera igihe igatandukanya ibintu hari igihe umuntu aba mu bintu bivangavanze atazi umuhamagaro we atazi ko imana imutuma gukora akaba ari aho gusa ariko iyo umuntu ageze kuri yorodani imana itandukanye we n'abanyamahanga imutandukanya n'abandi bantu akamenya ko yinjiye mu gihugu cy'isezerano ibiraya yatubwiye ngo bageze hakurya ya yorodani iri yaramubwira ngo nsa icyo ushaka tutaratandukanye irisa yarazi ubwenge yaramubwiye ngo ndakwinginze ndaga imigabane ibiri y'umwuka wawe iri jambo niryo tuzatindaho tuzareba impamvu dukwiye ku gusaba imbaraga zikubye kabiri ubusore bwawe kubaka urwo akazikora ka buri munsi ibibazo ducamo dukiya imbaraga zikubye kabiri imana yakoranye n'itorero ibintu bikomeye ariko muri iki gihe akenewe imbaraga zikubye kabiri imana yaragukoresheje ikiguhamagara ni byiza hakenewe imbaraga zikubye kabiri urizera urasenga ukorera imana ni byiza ariko muri iki gihe akenewe imbaraga zikubye kabiri kubere ibyo tunyuramo ni nta kindi gihe byigeze bibaho unyura mu bintu byihariye buri munsi ugira ibibazo byawo yesu yigisha abigishwa gusenga ariyo bweme n'umusenga mujye muvuga ngo uduhe ifunguro ryacu ry'uyu munsi kandi yari yigeze avuga ko buri munsi nyine ugira ibibazo byawo ukwiye gushaka mu maso y'imana buri munsi ukwiye gushaka imbaraga zikubye kabiri abantu benshi bakorera muri egisperiyanse bafite bazi ko bafite ubunararibonye bakorera imana mu mutwe apana mu mwuka Uh, abayumva imana yaramufashije mu gihe cashize nuhagar imbere y'amateraniro ntabw buzi myuka ntabwo ntabbuzi abasataniste barijemo ico satani yapanze muri iryo teraniro ukwimbaraga imbaraga zikubye kabiri nukorera mu kamenyero bizakugora bizaku, bizaku ni mpamvu yesu yasenga hagati y'amasaa ata buri bu, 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 munsi mu rukerera kuko yasengaga kwari kugira ngo ajye kureba niba yakoze ubushake bw'imana ica kabiri yasaba imbaraga za bukeyi iki kuri tere yahuraga n'abadayimoni n'abagwayi n'ibindi bintu n'ibibazo byinshi bitandukanye ntabwo yigeze atekereza ntabwo yarabizi ko ari buhure nabyo ariko yahura nabyo yambaye imbaraga twebwe twaramenyereye akamenyero gatuma twumva tubizi tukumva imana izongera idufashe ariko mu by'ukuri imana yagufashije ejo yarakoze ariko uyu munsi ukeneye imbaraga zikubye kabiri yigeze kuvuga ngo umuntu wacu w'inyuma arasaza nk'uko ariko umuntu wacu w'imbere ngo ahinduka mushuko bukeye ni ukuvuga ko yavuga mu bwiza ajya mu bundi buri munsi yashaka gusa na kirisito Yesu, twebwe twasigaye hamwe pawuro yavuze ngo nshaka gukora icyiza icizakibikikanahanga imbere ik'imiranga kikaba aricyo nkora ariko iyo ntambwe dukwiye kuyirenga ukagera igihe uvuga ngo na pfani na y'iso unzukana nawe singe ukiho ni kizitaba muri nge umubiri unhera gukora ibyannda ukoresha ubure twega ngo nini gishe abandi ntagaragara nemewe ukwiye gutera intambwe ukirata ko wafatanyije na kirisite umusaraba ukwiye gutera intambwe isika kureba ubambye nawe ukayibona ibambye ukwiye gutera intambwe kugeza igihe uzavuga ngo ndamarana ndasiganwa kugira ngo mfate icyatumye mfatwa na kirisite y'esu ukwiye gutera intambwe ku kigero uvuga ngo ameze nk'ibisuko ku gicaniro. ntabwo dukwiye kuzahora mu byambere bya kirisito aho wumva ushaka gukora ishize ikibi kikagutanga imbere gusa hari abandi baharenze iyo usomye abayoborere wa cumi na rimwe havuga intwari zo kwizera ubona ari abantu bihangana ibintu bikomeye bari barageze ku rwego bagira umutima nk'uwari muri kirisito Yesu abayoborere wa cumi na kabiri akavuga ngo ubwo tugoswe n’igicu bahamya bangana bake twiyambura ibituremerera n'ishyaga ikunda kutwizingira gutya ibi ibyo wumva bikuremereye ibyo wumva utakwihanganira hari abandi babyihanganiye ukwiye imbaraga zikubye kabiri ibituma ushaka gusenya urugo hari abandi bakomeye mu rugo kandi barahuye n'ibikomeye kuruta rutibyabo ukeneye imbaraga zikubye kabiri watangiye bizinesi irahomba hanyuma ufite ubwoba bw'ubuzima n'ejo hazaza ukeneye imbaraga zikubye kabiri wari umusore nanone utangiye gusaza utangiye kumva intege zishira ukwiye imbaraga zikubye kabiri wabanye n'imana mu gihe cyashize igutambutsa imitego ya satani ariko muri iki gihe kuko utazi ku imbaraga zikubye kabiri imana yakoranye nawe ibintu bitangaje ariko we kwiringira imbaraga zawe imbaraga zikubye kabiri dawidi yigeze gukora icyaha, abashe kubara bisi mu by'ukuri kubara abantu bawe byasaga nk'aho ari kibazo, ariko icya yakoze ni ikihe imana yaramutabara akaba yiringira imana no kugendana n'imana mu buzima bwa buri munsi ariko hagerageye yumva atangiye kwirata amaboko hari ubwo imana iguha umugisha ugakura amaso ku mwana itanga imigisha ahubwo ugahanga amaso ibyo yaguhaye ntakuramye imana ukaramya ibyo imana yaguhaye ntabwo dukwiye kwirata amaboko ntabwo dukwiye kwirata imbaraga umugisha imana duhaye ni byiza ariko buri munsi dukwiye imbaraga zikubye kabiri dukwiye kuva mu bwiza tujya mu bundi imana iguha umugisha ntuzakikwe n'igice gikurikiraho kivuga ku mbaraga zikubye kabiri imana iguha umugisha nagira ngo Data mu izina rya esu ndagushimiye kubwo ijambo ryawe ufashe buri wese twebwe twese duhe imbaraga zikubye kabiri mu izina rya esu amen